Twapfuye iki Rwanda. Iryo ni ijwi ry'impunzi, ayo ni amajwi y'abacitse ku icumu ry'umwanzi. Barabyivugira. Rwanda twapfuye iki kuki utadukunda ugahora uduhiga. Aba bana barabaza ababyeyi impamvu bababyariye ishyanga mu mashyamba. Nawe uwawe arakubajije musubize. Mu gucumbika ijwi rya none, turabararikira akaririmbo k'aba bana, aho bagira bati turagowe tugeze ahagoye. Ninde ubwirwa, nige nawe, niwe nabo, iri ni ijwi ry'impunzi. Tingi, wewe wayirokotse ute? Tingi, wayirokotse ute? Iyo ugeze hamwe bita gahitamo. Mugisha wabwiwe nande guhitamo aho wahisemo. Ese warokotse ute? Ni ntimbo yagushenguraga umutima umaze kumenya ko abawe inkotanyi zabatsinze aho tingi. Urubavu rwawe Mukabizi Mungu Valentina inkotanyi zimaze kumurasa mu gatuza, isasu ryunguranya mu mugongo wari uhetse imfura yawe. Imfura yawe Ingabire Clementine wari ufite gusa imyaka ibiri. Amakuru yakugezeho ngo nuko Clementine atahise apfa umwuka wamushizemo nyuma, we utari uzi ko na nyina yapfuye. Abawe baba baragiye, baba bararangiye, ari nabo bari abo imbere n'inyuma. Ngwino Mugisha, ngwino utubarire amararo yawe, utubarire uko wariraye n'abatariraye, bumvireho bazaribarire abandi bagira bati iyi ni inzira ndende ntizibagirane. Murakoze neza Agnesiwe. Ni Mugisha tuvugana Augustin. Yes, niwe rwose, niwe muvugana, umwana we mu mukindo wa Makwasi. Bo njye rero nari i Kigali kuko mu minsi ya nyuma mbere yuko Kigali ifatwa, Kigali yayongeye iruzura rwose ku buryo byari bimeze uko byari bisanzwe, ariko hakurya za Kicukiro, za Mbaturo, inkotanyi zihari. Bo ubwo mu gitondo cya kare nko mu masaa cyenda saa kumi nibwo abantu batangiye guhunga bava mu mujyi. Ubwo hari ku itariki ndirimbo, ariko hari ku itariki ya kane z'ukwezi kwa karindwi muri mirongo ya cyenda na kane. So ubwo njyewe nari naniwe cyane uko nari nakoze, nuko noneho nza kuruhuka gatoya, ariko amasasu amakatirusha biri kuvuga mu mujyi kuri plateau hejuru y'induru iki. Noneho nza gusuduka mu gitondo saa moya
umuji wafashwe abandi nkandi genyine ubwo fatuye nafataga ndazamuka nyira kuri Kimisagara noneho nzamuka mu Kigali mu Kigali ndamanuka ndacurika ngana hasi nuko njeje ku giti kinyoni nsanga umuhanda uzamuka igwirinda ari ikarongi nimba ari hehe ubwo inzira ari isigaye mu nzu gusa aho bita mu nzovu mu ishyamba byo kwa mu rutoki rwo kwa ntuze sore mu rutoki rwo kwa Mugoma inzovu bitaga mu nzovu so mu nzovu ubwo naho ngaho na nahiboye mu gitondo mu masaa tatu ubwo mpageze nza gusanga inzira yafunze abantu amamodoka iyo abantu bose n'ibihumbi sinzi umubare wabyo byari bivuye mu mujyi wa Kigali bari aho ngaho mu masasu hakurya aho bita hakurya ya Nyabarongo bita amamuntu ze kuri yenzi hari mbunda yanuze y'inkotanyi yarasaga abantu bazamukaga hakurya na none hejuru y'inzovu mu nzovu naho hari indi ntoya yarasaga ku giti kinini ubwo abantu bigeze aho ngaho buri muntu wese akajya agenda ku ruhande rwa Nyarongo kugira ngo nibateramo igisasu abantu bose bajye muri Nyabarongo ubwo rero rimaze kubona basimbaga kuri Nyabarongo hari n'abantu babishyiriyeho batabizi ubwo turazamuka kabiri masasu usimbuka imirambo uvange rw'abana bana barira abagore ubwo nza kugera Imana nibona ngeze ku rushashi noneho ubwo ndakomeza ngera mu Gakenke ho hari hakimeze neza noneho dukomeza tugana iyo Gisenyi nuko ubwo mbere yuko tugera Gisenyi hari bariyeri yitwa ku Nyundo ya nyuma bavugaga ati Gisenyi nta muntu n'umwe ugomba kugera Gisenyi kuko huzuye nta washobora kujya bo abantu bari ku nyine babona Gisenyi bamwe batari babonye intambara uko imeze bumvaga ngo kuko baramaze kubwirwa ko ingabo z'igihugu zakoze kuri tactique abandi bayibita kuri generali nta wari uzi ko duhunza fete ku buryo n'abageze hakurya muri Congo bahenze bagerayo nta n'umwe uramenya ko duhunze n'abanyapolitiki bacu n'abayobozi bacu mu gisirikare nabo ntibigeze bemera ko umuntu yunze ari nabyo njya nibaza rimwe na rimwe ngasanga nyine amakosa yagiye aba ariko nta kuri umuntu yabigenza ni ukuyemera gutyo nuko ubwo njye nashobora guca kuri bare nta kibazo mbere Gisenyi kuko usanga haruzuye noneho nza gutekereza ko burya iyo ufite famiye ari ibintu bikomeye ubwo famiye mukuru wanjye famiye yose bari barasigaye inyuma baragiye ku Gikongoro muri zone turikwaza nza gusanga rero nta mpamvu yo gukomeza kuri Gisenyi cyangwa se kwambuka muri ntuze muri Zaire hakurya Igoma nzi neza ko muri zone turikwaze nta kibazo abafaransa bahari na famiye ari hiri nshobora kuzagira nshobora kuzabona uko nsubira inyuma noneho nkazareba nyine uko ubuzima buzakomeza ubwo nibwo nigiriye inama yo gusubira inyuma hari abahungu twahuye Gisenyi tufata imodoka tugaruka inyuma nanone ariko noneho tunyura ku Kibuye ubwo tuza gusaruka ku Gikongoro ahantu hitwa Kaduha ubwo ngeze Kaduha namanutse hasi mu Ijenda ni muri Musanze aho ngaho Musanze tukitwa komine Musanze nibwo nasangaga ntunze Grand Frere na famiye bose ariho bari nuko nsangana amahoro noneho ndahabaye uko hari hakigendwa so nyuma rero nza kuvamo ngana hafi za Gikongoro za Cyangugu
aya nabwo garamfuri ya mbere iyo umwana mubi yanga ko tugenda aguma ku gikongo aravuga ngo igihugu cyafashwe ngo nta umuntu akigiye ngo buri abaje bazanya amahoro nyine nkuko baje bavuga muri za propaganda zabo no kugo nza kugenda komeza ngo nyine wenda kugenda ntaruka ntabwo navuga ngo ku gikongo naje gikina nyine nabagaho gute byose urabizi uko byari bimeze ubwo nza kujya muri ntuze muri Zaire mu gace kabo kabo nyine nambutse neza bisanzwe atari uko byari bimeze nka ntuze ku Gisenyi nuko ubwo ngeze ntuze ngeze muri Zaire ubwo amakambi yari kugina hageze nyuma rwose n'ubutegetsi bw'i Kigali bwarashyizweho n'iki abantu baragiye mu makambi nkambi zaruzuye ubwo nkomeza kuba aho ngaho nkomeza kuba mu Bukavu nawe nahuye n'undi mugabo w'iwacu nabagiye kumbwira yitabye Imana witwa umucuranzi witwa Ntaheruka Intege Bonifasi sinzi niba umwiwe ko muri Nyampinga ya yitabye Imana umwana umwe Ntaheruka bidashira nuko n'abandi bantu twari twarabanje ubwo dukomeza kubaho ngaho aho nyuma nza kujya mu nkambi emeye nkambi ishinzwe ya nyuma yitwaga Nyange Zimurwa muri mu bice bya Bukavu so mba mu nkambi nk'abandi ariko bya ntuze zacu nyine ngo tumuri za ropuri tagitike turatashye tugeze mu nkambi noneho ahubwo turongera turatura kuko twari dutuye mu gihugu turahinga twubaka amazu tugira dute ariko ukabona umwuka situasiyo nta kigenda nk'umuntu ufite referensi y'intambara ukabona rwose ibintu ntabwo ari amahoro ariko bishobora kuba mu nkambi nyine bisanzwe noneho nko muri za 1996 ahari mu kwezi kwa cyenda nimba nibuka neza nibwo kabaye noneho amabomba arongera aravuga amasasa arongera aravuga wari uryamye wari wicaye wari uhagaze nakongera kureba inyuma turongeye turazamuka mbere byabaye rwose ingorane madama nyesi urabona Ibukavu n'Igoma batakiye igihe kimwe yego noneho abantu b'Igoma baramanuka bazi ko Ibukavu ari amahoro aho Ibukavu natwe turazamuka twerekeza dushaka uburyo twazagira Igoma tuzi ko Igoma ari amahoro muri kariya gace hari umuhanda umwe uhuza Bukavu na Goma gusa indi ijya ahandi noneho turasaragurira kugira ngo tubone ko tuzagera muri uwo muhanda dukomeza Igoma aho Igoma nabo benshi baramanuka berekeza Ibukavu twahuye ahantu bita Inyabibwe ubwo ubwo tuba duhuye n'abantu bavuye Ibuka Igoma batetse bite mwebwe natwe tutetse bite mwebwe iwanyu ubwo noneho tuba dukoze igihugu kimwe cyose cyabaga Ibukavu n'Igoma Ibukavu hari amakambi ntashobora kubara Igoma hari amakambi ntashobora kubara noneho ba bandi bose duhurira hamwe ari naho umuhanda warangiraga warafite amamodoka yarangiriye aho araba nuko ubwo niko twatangiye rero inzira y'ishyamba izamukaho bitaga za shanzi tugana za nuko ubwo imodoka bayi ibindi byose bayi turazamuka ndibuka ko na perezida yatabazi wa musaza nawe tuba tukiri kumwe ibindi ko byagenze ntabwo nabikubwira abantuza abafaransa nabavuga ngo tutarabuhitemo pa bonadire ubwo turakomeje tugannye iy'ishyamba nuko ikibabaje rero giteye n'agahinda nuko muri iyo nzira yose amasasu yabaga ari inyuma uko wafashije amini uko watanze umuganda muri ya ndirimbo y'inzira ndende exactly niko byari bimeze abana barira ababyara babyarira mu nzira ukamusenduka ukagenda nuko ubwo turakomeje turagenda
sinakubwira ariko iyo twabonaga gahenge umuntu yari icaraga agashakisha uko yakwirwanaho tukajya amashyamba y'abakongomani gushakamo imyumbati naho twageze rwose tukiri hano hafi tutaragera mu ndani amini kure cyane dusanga amaseki twitaga amabungo sinzi n'indi yo turimo yibuka nuko ubwo tukabaho dutyo twamara icyumweru twongeye kwisugana turi kugira umuntu ari kuyagira yaramuka amabomba akongera akavuga tukongera tukirukanka nuko ariko ubwo nabonye ubukayije bw'inkotanyi muri iyo nzira ndende yose aho zabaga zituri inyuma n'amasasu nuko zitagaragaga yuko hari ikintu umuntu na kimwe yakwikorera cyazamugirira akamaro cyazamurengera muri iyo nzira ikintu cyadufashaga mboneho n'umwanya wo gushimira Medecin Sans Frontieres kuko ahantu hose twageraga tukisuganya indege yabaga iguye bakaduha imiti bakaduha uturyo rwose abo bantu Imana nabo izabafashe niyo njavuga mu iyo tuvuga intwari nubwo baba bari mu kazi abandi bari baneka bagira gute ariko nibura hari abo barengera nuko ubwo rero tuyine turakomeza aho byaje gukomerera arantwageze twitaga muri hitamo hitamo yari inzira ugana ibumoso ukajya kwinjira muri foro ekwatoriyale ubwo ko twageze kure hagati aho nari nsimbutse tingitingi kuko mbere yuko tugera aho muri hitamo twagiye kubona twibona tingitingi ariko mbere ya tingitingi hari n'inkambi bitaga hamisi ubwo hari abantu bahitwaga hamisi abandi bari tingitingi noneho tingitingi niyo yongeye gukusanya abantu bose igihugu cyose ku buryo twageze tugakora n'amaperefegitura tugakora n'amakomine n'amasegiteri kugira ngo tubone uko dufashwa noneho nubatse imitingi twari amaze hafi nk'amezi atatu nimba nibuka neza abantu bahogeye nubu barashinze amashitingi twarongeye dutangiye guhumeka dutangiye kwiyoganiza ngo twongere dusubire inyuma nuko tubaye aho ngaho ndibuka nigeze kubikomantaho gakeya umukecuru witwaga Agata yashyize muri icyo gihe yigeze kuza gusura impunzi muri tingitingi noneho nyuma ahavuye ahantu hari ibihumbi n'ibihumbi by'impunzi abana abagore abasaza barira bagira gute inzara iki noneho arangije aragenda ajya kuri radiyo ku maradiyo mpuzamahanga aravuga ngo tingitingi nta mpunzi yahasanze interahamwe gusa hashize icyumweru atangaza ayo makuru anahavuye nibwo umuriro wongeye uraka muri tingitingi noneho turazamuka turakomeza mu mashyamba amazina amwe nagiye nyibagirwa ari hanyuma n'abatandika nyuma baza kuyintesha bagira gute nuko noneho aho nawe ngeze nyine nkubwira nti twageze aho bita muri hitamo ni ahantu ku nzira igana i Gisangani no ku ntuze no ku nzira igana foro ekwatoriyale mu ishyamba noneho nahandi hari ishyamba ariko foro ekwatoriyale ni ishyamba ryo muri Congo rifite amateka aho bagomba kuba bavuga ngo amasazi yazatsetse yamaze abantu ibiki n'ibiki inzoka n'iki ni aho ngaho noneho niho wageraga yaba ukiri kumwe n'umudamu nuze ufite imbaraga washoboye kugera aho ngaho kuko abenshi baba barasigaye inyuma barapfuye inyuma abandi abakecuru barapfuye umuntu udashoboye wese aho ngaho nyine habaga hari umuntu ukomeye ku buryo yashoboye kuhagera noneho ubwo mudamu ukamubwira uti yewe ndagiye nitwe twahise mu mahitamo kubera ko inkotanyi zari zadutanze imbere noneho ubwo zifunga ako kayira kuko
polisi yari isigaye kwari ugukomeza Kisangani ukazoherezwa mu Rwanda cyangwa se ugakomeza iyo muri fore ekwatoriyale nyine ukarorongotana nk'abandi bose ubwo bageze ko inkotanyi zamaze kubafata nitwe twahitagamo tukavuga tuti none ni gupfa twarapfuye none nta gisigaye reka dukomeze ziturangize cyangwa se duhitemo dukomeze inyishyamba ubwo rero njyewe nibwo nafataga icyemezo cyo kugira ngo n'abakongomani bari bamaze kwishimira intsinzi ya Kabila noneho tugisagamba ariko njyewe ngiye mu bakongomani ubwo tugeze Kisangani naho byakomeje kuko nguko icyo gihe hari inkambi y'abakongomani bageza Bukavu hari n'inkambi y'abanyarwanda nyine bemeye guhitamo gukomeza Kisangani ngo bazatahe ubwo bakagera babarobanura babica abasore n'abandi nabo bahungaho bamaze kubona situasiyo nuko ubwo nyuma baza kuduha ibisige idusubiza muri Bukavu mu wa nyine tugenda nk'abakongomani dusubira Bukavu ngo tujya muri ka transit Bukavu noneho igihe kigeze bakajya bashaka gusiza abantu mu miryango yabo n'aho bagiye baturuka noneho ubwo twebwe nk'abanyarwanda kubera ko nta wari buzajye ntaho wasohokaga umuntu nawe akagira gute agatoroka akavamo akajya kurorongotana mu miryango y'abakongomani nyine aho ngaho za Bukavu nuko nyine nabwo ariko ubuzima butameze neza inkotanyi zari zarafashe Bukavu ariko zatukura ngo zitangira guhiga abanyarwanda babaga barimo bitaga Interahamwe nuko nabyo biba indi nzira ndende umuntu ava agashakisha uburyo yavamo kugira ngo ararongotane nyine azarebe uko yaviye za Bukavu ubwo umuntu akongera agashakisha uburyo yavamo turamanye tumanuka za Uvira turahaka za Tanzania turakomeza turagenda none se ubwo muri icyo gihe cyose umuryango wawe wari hehe nakubwiye ko umugore n'umwana baguye ikingipingi ariko abandi bo mu muryango bo ntabwo twari twarahunganye bo bari bahungiye i Burundi bo bamwe nibo baguye i Burundi abandi baragarutse bagwa mu Rwanda ntari kumwe n'umuryango wose yesu nawe nari mfite umwana umwe ariko kubw'amahirwe tukiri kumwe kugera za pingipingi ariko ubwo tumaze kugera pingipingi nk'uko nakubwiraga nyine twakoze igihugu kimwe noneho turongera turisuganya dushakisha uburyo twakomeza kuprosegita impunzi nyine tujya gutangira inkotanyi nyuma ngo zidakomeza kuza zica nabi ubu biba ngombwa ko tutakomeza kuba turi kumwe nyuma rero yaje kuraswa arapfa noneho mbaye nawe mucira umugongo ikibabaje nuko ntashoboye no kumubona gusa abantu bamubonye aho yari arambaraye bamusimbuka nyine barambwira bati ntuzire gusaba ushakisha kuko byararangiye baramurashe isasu rihingukiriye mu mugongo ritwara n'umwana umwana yapfuye mu mugongo kubera kubura kirengera nyina arambaraye aho ngaho nyine umwana ararira kugeza igihe azashiramo umwuka umudamu wawe yitwaga Mukarizi Mungu Valentine umwana na Ingabire yari umukobwa umukobwa ye none se ubwo nk'aho mwagiye munyura
hari ahantu umva hakusigaramo cyane ibintu wabonye kubabaza cyane bigenda bigaruka iyo nk'iyo wicaye uri ahantu n'ibiki ibintu bya mbere bigaruka ni mu nzoze kuko mu nzoze ho urumva ko hari hakiri kare kandi tukiri mu gihugu ku buryo rwose mu nzoze byabaye ngombwa ko abantu bagiye kuri inkengero za Nyabarongo kugira ngo aho kwicwa n'isasu cyangwa kwicwa na roketi cyangwa na grenade wirohe mu ntuze wirohe mu Nyabarongo wigendera kuko iyo urebye ikivunge cy'abantu bose bavuye mu mujyi Kigali abashaje abakecuru abana amamodoka iki bidashobora kuzirarira mu amini ibintu bidashobora kuzanga mu mutwe ahandi hajya vamo cyane na hantu utaragera tsingitsingi ahantu hari umugezi munini cyane bita Roso ni umugezi wabereye imirwano ikomeye ku buryo umuntu yarokotse aho hantu wese buri gihe yitekereje muri Congo uwo mugezi Roso niwe ukuntu uza bwa mbere ibindi na amacumu n'imyambi y'abakongomani nabo bari barigishijwe yuko interahamwe ari abantu warabicaniye ari abantu ari inyamaswa zirya abantu ubwo wahungira mu bakongomani nabwo uri gushaka icyakurengera nabo bakakurasa wagaruka ugahura n'amasasu ibyo bintu rero nijya bimbabaza cyane kuko buri gihe benshi bize amaso inyuma muri kijya gihe usanga umuntu ntabwo arakira umuntu yabaga ari nk'igikoko cyangwa se warapfuye uhagaze byari n'ibyabigarwa n'umuntu yapfuye ahagaze none se aho mu nzoze tugarutse inyuma gato aho mu nzoze ni ibiki byari biteye ubwoba nyine wumva kuba warahavuye ari amahirwe akomeye cyane ibintu byari biteye ubwoba aho mu nzoze nyine kutuye mu nzoze ni iki cyari giteye ubwoba cyane cyari gikanganye ikintu cyari gikanganye niko kayira konyine kari gasigaye kashobora gutuma umuntu ava mu mujyi wa Kigali kugira ngo akomeze iyo za Rushashi ashakisha uburyo yava mu mujyi ikindi kandi niko abantu bose bari barasigaye mu mujyi wa Kigali bitaga abarezisita bose niho banyuze kuko hejuru y'ikirongi hari imbunda y'inkotanyi yarasaga hasi ku giti cy'inyoni hakurya naho ku ruyenzi hari indi irasa noneho hagati mu rutoki naho inkotanyi zarasukuye n'imyobo zihishemo zirasa abantu ku buryo icyababazaga ni uko umuntu agendaga usimbuka imirambo abapfuye usimbuka wagera imbere ukongera ugasubira inyuma ugenda usubira inyuma ukaba utahungira mu rutoki hasigaye nk'uko nakubwiraga hasigaye kuba wagenda ku nkengero za Nyabarongo kugira ngo aho kwicwa n'isasu wicwe n'amazi niyo mahirwe yari asigaye yo kugira ngo umuntu arebe uko yava mu mujyi gusa akomeye niyo mpamvu nyine buri gihe iyo nzove ije mpita ndeba iyo pica nkavuga nti nyaboneka imana itaraba u Rwanda kugenda sibyo ukurikije uko byari bimeze hari abana ari nk'abagore batwite cyangwa se abantu b'intege nke mwabonaga bimeze bite aba bantu b'intege nkeya abenshi bagiye basigara kuri muri Kigali ntabwo nubwo bashoboye kumanuka ngo bazagere aho mu nzoze abandi muri abo ngabo nibo bagendaga ku nkengero za Nyabarongo bagahita bikubita muri Nyabarongo abandi bari grenade yaravugaga cyangwa bombe yavuga akaba arabyaye nimba ari atwite undi bakamukubita igisasu agasigara aho ngaho abagize amahirwe yo kuva aho ngaho ni bake cyane kimwe n'ibimuga ubwo ni abagore ni abana ni ibimuga ni abasaza ni abakecuru
icyo gihe umuntu ashobora kuvaho ngaha n'umuntu n'ububasha bw'Imana ntabwo ari washoboye kuvaho ngaho. Ubushize wambwiraga ko wibuka umugore wari utwite wabonaga agenda kubyara. Ubu rwose namunyuzeho kunoze kurimo Kigali ntacyo ndi bumumarire ntacyo nawe yimariye ubona nyine ko ibyo byarangiye ari icyo gihe ni hahandi aterwa hejuru umuntu agasamaye ntawagiraga ikimariye undi kuko ntacyo wabaga wimariye. Ubwo mwaramubonye ageze hahandi umugore aba agomba kubyara aricara abura n'uwo amuguma iruhande ntabwo wamenye ko aricara abura uwamufasha bombe yavuga kongera agaruka agatagataga ku buryo uko byagenze ntabwo nabikubwira kuko numva bitaragenze neza. Hanyuma kuri uriya mugezi wavugaga wo muri ngo witwa Roso ya umugezi witwa Roso inkotanyi zashakaga kumarira impunzi muri uwo mugezi kuko ni umugezi muremure cyane noneho icyo gihe nta kundi yagombaga kuwambuka bari bafashe ikiraro baragifunga noneho zishaka kumarira abantu mu mugezi nubwo rero habaye imirwano kugira ngo nibura abantu bashobore gutambuka ku buryo abatarabifungiye bamwe nabo biroshye muri uwo mugezi cyageraga aho ngaho umuntu akiyahura bamubyeye kugira ngo n'ubundi wabaga warapfuye ukiyahuza ikibazo nicyo bishobora kukugirira nabi ubwabo ugapfa ukava mu nzira. Ubushize wambwiraga nanone mukiri Bukavu wambwiye ko uriya usunika ubwabo niho yaguye wari uhari. Yes ni usunika ubwabo niho yaguye kuko twageze ahantu hitwa Iyabirwe ubwo muhanda wa uturutse Bukavu urarangiye kuko twarimo twahuye n'abantu baravigoma noneho tuzamuka mu musozi aho bita Sange ya n'umusaza n'ikingo ntabwo yarenze aho ngaho ngo akomeze agende imbere kure cyane n'aho ngaho yasigaye. Wanambwiraga yuko uriya mucuranzi ntawe yishe intege nawe mwabanaga iyo ngiyo nta kintege we nta yari Bukavu yesi ngarutse Bukavu bigisangani narahamusanze n'umudamu we Mukarutsi yakoraga muri Croix Rouge noneho muri icyo gihe yaratangiye gutoragura abantu bitaga interahamwe abanyarwanda babaga mu mujyi wa Bukavu nibwo yaje kugerageza gushaka uburyo yava i Bukavu ahunga agana za Uvira nuko baza kumwicira Uvira agerageza guhunga ngo akomeze ajye muri Tanzania bamukuriye mu bwato bageze Uvira nuko bamwicira aho ngaho nyuma bakomeza kwishyura umugore we ko ngo wamufunze bamurya amafaranga nyuma tukamenya ko yapfuye naho ngaho yapfuye aguye za Uvira we ntabwo yigeze ajya mu ishyamba nubwo namusanze Bukavu mvuye Gisangani. Yishwe n'inkotanyi cyangwa ya yishwe n'inkotanyi nizo zamukuye mu bwato yaragiye kwambuka ngo bakomeze muri Tanzania baravuga ati ubwo bwato butwaye intera hamwe nuko baramuvanamo baragenda wambwiye uzi ko nuri akagimba ngabo nawe mwari kumwe cyangwa i Bukavu ya akagimba ngabo wari perefe wa Cyangugu uwo twari kumwe ndibuka aho ngaho muri Hitamo inkotanyi zaraje nyuma y'ipindi pindi twenda kugera Gisangani yesi inkotanyi zaraje zifata zafata ari abantu umunani nawe ari muri umuhore abantu umunani zirabajyana ngo bagiye mu nama icyo gihe ntibagarutse nyuma yaho turenze
aho muri hitamo gatoya arahandi mu mujyi nibuka neza twageze noneho ngo twari muri zone y'Inkotanyi nyine byari byarangiye umuntu yabakamaze guhitamo noneho baza gukoresha inama y'impunzi baravuga bati umuntu wese waba warabaye umusirikare umuntu wese waba umusore ufite ingufu nimuze mudufashe hari aho tugiye kubohoza hari umujyi ntibuka neza bavugaga ko bagiye kubohoza noneho kubera inzara n'umunaniro no kuba umuntu yari ameze n'utarigezaho umusirikare akabyiyita kugira ngo akunde ave muri iyo situwasiyo twari turimo abo bose nabo barafashe bapakira amakamyo barabajyana ntawagarutse ariko nyine kwari ukubeshya kubera ko nta wagombaga kubohoza kuko icyo gihe Kongo yari amaze gufatwa uwagwa ku kagimbanga wenyine ubwo yari yagiye muri iyo gurupe abantu umunani undi muntu nirukamo ni umugabo wari diregiteri w'ikigo cy'amashuri muri komini Gishamvu uwo nawe yagiye muri iyo gurupe y'umunani ni akagimbangabo n'abandi batandatu abo nawe ntibagarutse kuko bazaga bakabaza umuntu waba warize umuntu waba wari umusirikare kugira ngo bajye kubafasha ngo babarore impunzi bazifashe bagire gute uwo wese wateraga urutoki hejuru uwo ngo ntiyagaruka mbese mutekereza yuko aho mwagendaga wenda se nta Nkotanyi mwabaga muri kumwe uko mwagendaga mu gihiriri Inkotanyi twaba turi kumwe zimwe zigize impunzi ziri mu hagati mu mpunzi izindi ziri mu basirikare izindi zigenda n'indege imbere zari indege ngo z'abanyamakuru kuko zagendaga zitangira tugasanga Nkotanyi zabitangiriye imbere abasirikare ngo ba Mobutu cyangwa ngo abarwanya Kabila ubwo umutego ukaba ukomeza ukaba no gusubira inyuma ikindi bakoreshaga ni ibihuha babona bamaze kuba benshi bagakora ikintu umuntu akaza akazana igihuha akavuga ati imbere haragoswe ntimukomeze noneho mukirundanye mwamara kuba ikindi kirundo cy'ihundi cyangwa nk'igihumbi bagashyiramo bombe mukongera mugatatara mugashyira imishwaro mukajya amashyamba mukagonera mukongera mukagaruka none byabaga ari nka semema ntawe nuko bita ariko byinshi byabaga bigizwe n'icyuho wakizanzanye kuko nizo zashakaga nyine zikomeza zikoresha umutwe zizana ibihuha zitoragura zifasha no kwishyiriramo kuko na gahunda yazo yari yo kugira ngo utagira kantu na kamwe wikorera ku mifuka ashaka kukugirira neza aho wenda kaba ari agafuka kari mu biryo kaba ari iki ukagenda imbere ukuboko gusa kugira ngo utazabona n'uko ubaho navuga ngo ikindi kandi bakagenda inyuma imbere mu bakongomani barimo kubasansuriza bavuga ko abantu baje inyuma ari interahamwe ari inyamaswa nabo ntibakirwanaho ngo tuzabarya noneho tugasanga abakongomani bararakaye bafite imiheto bafite imihoro nabo barategereje wagenda ugiye gusabiriza aho ugira ngo nabo bagufashe bagatemagura bakavuza induru bati za nyamaswa zitanze ubundi mu bihe by'intambara amakuru menshi akunda kuvuga ko mu ntambara haba hajyamo n'ibikorwa by'abasirikare bafata ku ngufu abakobwa n'abagore ibyo hari ibyo mwabonaga ntabwo nabeshya ntabwo nabonye kubera ko nta mwanya wo gufata ku ngufu waba guhari kubera ko Kongo ni ishyamba gusa ishyamba n'imigezi n'inzuzi ku buryo abantu bose amagara yose wayacirizaga mu ishyamba noneho Inkotanyi zigahita ziza mu ishyamba noneho zigiga ziza mu ishyamba nibyo byarabaye hagati mu ishyamba ku buryo umuntu atashobora kubibona ntekereza ko n'abanyamakuru n'abakamera b'iki uretse n'abakoreshaga indege
sinzi uwa warasaye gushirima ibyakinipini byabishimye ko byabaga rurujije mu ishyamba gusa ni ikivundi cy'abantu aho abantu bashobora guteranira nta kwezi bahamaraga. Ababyiruka twabaha mwabaha irihe somo mwababwira iki? Abana bagomba kubibwirwa kuko abana baracyafite ingorane zo mubyemera. Abana bagomba kwegera ababyeyi babo bakababwira amateka. Abana cyane cyane nk'aho bageze za Burayi bahinduye imico, ntibazi umuco, ntibazi umugani, abana bazi Ikinyarwanda, bibereye muri za fashion zabo za Burayi z'aho bari hose. Ndibuka ikiganiro nigeze kugirana na mudamu Dr. Rucamumpaka, aravuga ati akiri umwana yajyaga yicara muri saro akumva ibyo se akabyumva kandi byaramwubatse arabikurana ku buryo uyu munsi rwose amateka ari kuvuga yaranshimishije. Ndatekereza yuko n'abana bacu uyu munsi bagombye kwegera ababyeyi ababafite bakabegera bakababwira amateka aho kugira ngo bigishwe amateka yo muri 1994 bakishwa no muri 1959 bakishwa no muri 1962 bakamenya umuntu icyo ari cyo bakamenya umututsi icyo ari cyo. Naho rero nibagendera ku mateka y'uyu munsi bababwira ngo jenoside nta kintu abana bazamenya, bazakura mu wundi munyarwanda ntabwo bazigira bamenya amateka, ntibazigira bamenya Ikinyarwanda, usanga no gutekereza gutaha bizabagora cyane kubera ko batazakunda igihugu, batazakunda igihugu kubera ko batazabakize. Bagomba kwigishwa igihugu, bakigishwa amateka, bakamenya impamvu bari hanze, bakamenya impamvu umuntu ababyeyi babo batasubira mu Rwanda, bakamenya impamvu nabo batasubira mu Rwanda kubera ibyabaye. Ejo nawe gusoma abana bagiye gusura urwibutso bababwira bati ni ibintu byakozwe n'abahutu byakozwe n'iki, kandi abo bana nabo ari abahutu. Ubu umwana nk'uwo nguwo azakura azi neza ko umuhutu mugenzi we ari igice, kuko babyigishwa usanga n'ubwo bumeze n'ubwoko bwe arabwanze akure mu gihirahiro kubera ko atazi amateka, n'amateka yigishijwe bamubwira amateka atari yo. Rero numva n'abana bacu bo hanze cyane cyane bagombye kwegera ababyeyi bagasoma ibitabo bakaba abandika bakandika ibitabo bakatugira tukabaha amateka tuzi, tukabagira ibyo twabonye bakandika abana bakazakura babisoma. Ahubwo ari mu nzu ziri zagombye no gushyiraho ishuri ryiga Ikinyarwanda, abana bakiga Ikinyarwanda baravuye amashuri asanzwe bakajya muri amashuri y'Ikinyarwanda bakiga Ikinyarwanda, bakiga insigamigani, bakiga imigani, bakiga imivugo. Yazana kuri umubyeyi atakiriho akajya avuga ati mama yarambiye, data yarambiye, iwacu harana, ukamenya niba wanasaba ukamenya aho uzajya watangiza gukira ugambi umunsi uziraza ngo iwacu ku musozi wari nuyu abakecuru n'abasaza bavukira akabimura ngo nyiraho yaje. Ibyo ngibyo usanga bakiye nabagomba kubitekereza batarakwiye badukwiye tuvukane igihanda twabimenya aho kumubaza ngo wamubwira ngo mwiriwe ngo hawaye amubwira ngo uvukane ngo ngiye mvuka mu bubiri. Ibyo ngibyo rero ntabwo mbona abacu ntibabikurana, mbona ntabwo bihagije. Yewe urakoze urakoze Mugisha, keretse niba hari ikindi washaka kuvuga. Ariko wenda kurangiza nagira ngo nkubaze nkawe se inzira zose uvuga wanyuzemo, impfu wabonye, wumva kuba ukiriho wumva hari warabikesheje iki? Ntacyo nabikesheje kuko ntacyo napfanze kugira ngo nkiriho, Imana gusa ni imana kuko hari benshi batakiriho kandi natwe tukiriho ntabwo ari ku bwacu, ubwo turi bakiriho ariko turacyariho. Ni imana urebye nta bushobozi neza ngira ngo urupfu rw'abandi bamereke narabukoresheje abantu nabo barutoze ariko ntibyashoboka, yo ni ari imana. Kandi ngiye gushimira rwose, niyo mpamvu njya mvuga nti waba ukiriho wanyuze muri izo nzira ndende yajya afata umwanya wo gushima imana, kuko niyo yakoze ibitangaza hari benshi bitasohokeye, hari n'abafite ubushobozi batabukoresheje, hafite amafaranga menshi batazi icyo bakoresha, ariko twe tukiri benshi numva ari amahirwe y'Imana.
kongera.